Nitwa Niko bisanzwe André, nkaba nzwi cyane ku izina rya André Gromiko. Ubunararibonye ku modoka, wenda ndamutse mbuvuze numva kereka umpaye imbibi. Muri make natangiye ndi mutoya, kwakunda ukundi ibintu uri muto ukabikuriramo, ukabivukiramo, ukabikuriramo, ukabyigisha, ukanabishakashakaho cyane cyane nyuma yo kubyiga mu mashuri. Noneho ubu ngubu igice ngezemo ni icyo gushakashaka cyane ibintu nk'ibyahishuwe, gushaka ibigomba guhishurwa ku modoka. Nabihina muri ayo magambo kubera ko nagiye mbikoraho ibintu byinshi byo gukemura ibibazo biba bihari biri muri mu batwara imodoka, mu bazikora. Wenda hari nk'ibintu bagiye bakora ariko bitajyana n'isoko ry'u Rwanda cyangwa se n'uko u Rwanda rumeze, igihugu cyacu. Ikinyuranyo rusange cy'imodoka itwarwa n'amashanyarazi gusa n'imodoka itwarwa n'amashanyarazi ariko yungikanya na moteri yayindi isanzwe, ni uko ku ruhande rw'imodoka itwarwa n'amashanyarazi gusa iba ifite amamoteri nyine akoreshwa n'amashanyarazi. Noneho batiri zigomba kuba ari batiri nini, noneho zigatanga umuriro, uwo muriro ugatwara imodoka na za moteri zikaraga nyine amapine. Icyo gihe ku ruhande rumwe nta kintu na kimwe ushyiramo nka karibira gicanwa, nta esanse, nta na mazutu, mu buryo nta na gato. Ikiba ni uko ushobora gucomeka mu rugo cyangwa se ugacomeka ahantu habugenewe ku muhanda nk'uko abantu bajya kuri sitasiyo za esanse. Ikindi ni uko zigenda zicecetse, nta kintu na kimwe zivuga, nta rusaku rwahungabanya ibidukikije cyangwa se ikindi kintu. Ikindi nta myotsi, nta kantu na gato, kuko nta kintu bacana mu gihe gihari. Ku rundi ruhande, ku modoka itwarwa noneho n'amashanyarazi yungikanya na moteri isanzwe, imodoka iragenda irabanza igende imeze mbega ni nka ya moteri tuvuze bwa mbere, yiyongeraho indi moteri noneho iyi moteri zisinga zidasanzwe. Ni ukuvuga yuko nayo iragera ahantu ikore nikenera kwirukanka mu buryo buyisaba ibiyirenze, iritabaza ya moteri isanzwe dusanzwe, izi moteri dusanzwe tuzi. Irayibwira iti kuko ni ibintu bitatu ku ruhande rw'imodoka itwarwa n'amashanyarazi yungikanywa n'indi moteri isanzwe, irabanza amashanyarazi akitwara akatwara imodoka, yagera ahantu bigasaba yuko wenda batiri zigabanukamo umuriro, zitagabanukamo umuriro cyangwa ikavuga iti ibi bintu bansabye ndabona bindenzeho gatoya, ikabanza ubwo za mudasobwa zikabwira ya yindi moteri isanzwe igashyiramo ingufu zayo bikagenda bikorana. Ubwo ni uburyo bwa kabiri. Gatatu ni uko noneho bayisaba ibintu idashoboye na gato, igahita yitabaza za mudasobwa zigahita ziha rugari ya yindi ya moteri isanzwe ikaba iriyo ikomeza, bikamera nk'aho ari imodoka dusanzwe tumenyereye. Icyo ni cyo kinyuranyo cy'ingenzi, kinyuranyo rusange. Ibindi ni ibinyuranyo bigenda bitandukana bikurikije imodoka. Iriya modoka duherutse kubona Rema yamuritse ntago ikoreshwa n'amashanyarazi gusa, ni cya cyiciro cya kabiri twavuze, ikoreshwa n'ibintu bibiri, hari amashanyarazi hari na esanse. Igomba kugira n'aho babibika habiri, igira reservoir cyangwa tank ya esanse isanzwe, ikagira
n'indi na za batiri nazo twakwita nkaho ari batiri nyine d'accumulateur zibika amashanyarazi ni kuvuga ko rero ni imodoka ibereye cyane cyane imisozi ibereye na n'igihugu cyacu kubera yuko aho wagera amashanyarazi akagushirana cyangwa se ugakenera kuzamuka imisozi igihe kinini cyangwa se ugakenera umuvuduko kushobora kuwukenera icyo gihe ya moteri yindira moteri isanzwe inywa esanse irakunganira ariko ikanagabanya birumvikana imyotsi yayindi ihumanya ikirere kuko igice kinini igice kimwe ntabwo navuga kinini biterwa n'ukuntu iri gutwarwa hari igice kimwe itwarwamo n'amashanyarazi ariko iyo itangiye gukoresha ya moteri isanzwe nyine imera nk'imodoka isanzwe nuko mu buryo bw'imodoka zigezweho uyu munsi bagenda bagabanya cyane imyuka ihumanya usanga ari utuntu duke cyane iyi modoka ikiri nzima nk'iriya modoka nshya ntago rwose guhumanya ikirere biba biri hasi cyane kuko bigendera no mu bipimo mpuzamahanga ku modoka nshyashya umuntu wifuza kugura imodoka kandi imodoka ikoresha uyu munsi amashanyarazi cyangwa se mu buryo bwo kugira ngo abungabunge n'ibidukikije inama nziza namugira ni nk'iyo Rema yatugiriye kuko Rema yazanye imodoka ikoresha bibiri ikoresha amashanyarazi ikakoresha ni na moteri isanzwe bikagenda byungikanya kuko amashanyarazi yonyine ntabwo yamuhaza ukurikije imiterere y'ahantu umuntu aba azamuka naho n'ingufu biba bimusaba namugira inama nk'iyongeye umuntu ukora ingendo ndende ingendo zizamuka ingendo zisaba ko ashyiramo ibintu n'ibi bitushaho kuremerera imodoka ndetse ukanareba n'ubuhaname cyane cyane yagura iyi modoka ejo bundi Rema yatumurikiye imbogamizi izi modoka zikoresha amashanyarazi nuko bigomba kujyana n'amahugurwa uko ibintu bishya bije bigomba kujyana n'amahugurwa cyane cyane ku bantu bashobora kuzikora ntago mbita abakanishi kuko abakanishi buriya ni izina ryataye agaciro ryinjira ryacyuye igihe no kuvuga ko ryataye agaciro ko hari abakiri abakanishi kuko bakoresha ikoranabuhanga ry'imodoka za kera ariko ubundi izina ubungubu rigezweho ni n'aba mekatronisiyen kuko ibintu byinshi bizamo elegitoronike nta ba mekatronisiyen rero bari bagera ku rwego rwo hejuru ku buryo ziriya modoka uyu munsi batangira kuzikora aka kanya kandi ikindi abakora imodoka ni abantu bagenda bari mu ipiganwa rihoraho buri wese akora akantu ke k'umwihariko uyu munsi hazaza iriya ejo hazindi ejo hazindi buri modoka yose burya igira umukanishi cyangwa se umumekatronisiye wayo ikindi ni uko uyu munsi ntabwo nzi ahantu bizagorana kugira ngo bizafata wenda igihe runaka kugira ngo haze ama pièce de rechange spare parts kugira ngo igipfuye bagisimbure ikindi gishobora kuba imbogamizi kuri bamwe kikaba igisubizo ndo kuri bandi bitewe n'umufuka wabo ukuntu ungana ariko iyo rino koranabuhanga rizamo amashanyarazi niko n'igiciro kigenda kizamuka kuko ikoranabuhanga ryabyo riba ritandukanye n'ibyari bisanzwe tuvuge byonyine ikintu kibika amashanyarazi kirahenda ku buryo byanze bikunze igiciro kirazamuka kuko hari ibintu rusange imodoka iba ihuriyeho n'indi noneho byagera mu kiyitwara mu gituma igenda cyaba gifite ibihenze none igiciro kikongera kikazamuka kuko iyo urebye amapine aba ari amwe imiryango iba ari imwe parabulizi iba ari imwe ariko iyo bageze kuri cya kiri gituma igenda birongera none bigahita bizamuka byanze bikunze
Inama nge nagira abanyarwanda icyambere ni ukuba kumwe mu rugamba rwo kurwanya ibintu bihumanya ibidukikije. Noneho bakitabira n'ubundi kugendera mu modoka cyangwa se kugura ibinyabiziga bibungabunga ibidukikije bishoboka. Byaba na ngombwa bakaba bagura izi modoka zitwarwa n'amashanyarazi kugira ngo nongere bagabanye cyane bya byuka bihumanya ikirere bigaterwa nuko umuntu yishoboye cyangwa se ibyifuzo bye mu byerekeranye n'ibyo ngibyo ariko izi modoka z'amashanyarazi nizo kuyobokwa nizo kugurwa ariko ukabanza ukabaza uti ngiye ko nkora mfite akazi kameze gatya ko mfite ingendo zimeze zitya ko mfite A B C D mungiri inama ki yo kugura imodoka iyihe muri izi ngizi ariko ni imodoka nziza cyane kuko bituma ushobora kwizigamira amafaranga yagendaga ku bicanwa ndetse bikanabungabunga ikirere.